Sha man, yo gushaka aho nakura umugati pe. Amashuri umuntu yaba yarize ubaga mumara igiki? Yego, ni ubutekamutwe, ariko se mutanagomba kubaho. Ndeba agaseta hano hafi ngo ndarebe ko yabona umuramuko ndagana. Seta yava hera ko ndi kubona byagoranye? Ubwo umuhanda ndagubonamo abakiriyera. Ngo mashuri gwe mana, uzamfashe ndigazamvira ubusa n'ubumenyi wambaye. Oh. Ndebe rwose ko hari aho napfundapfunda imitwe, ariko ndanayarya tu. Ah, mukobwa bari. None siko nari ndi gukora ibintu by'ibikoresho bya elegitoronike na bya telemukarasi, agatelefone ufite mu wagukorera? None ko nari nshaka ibintu byo gukora amatelefone se cyangwa amaradiyo, amapasi. Babuze aho bikorera. Hey! Mw'iyi karitsiye babuze umutekinisiye. Dore uteretse aka kameza kawe hariya, wabona abakiriya. Ah, sa ubwo hano hava abakiriyera? Eh? Wowe genda utereke aka kameza kawe hariya, ubuze igihe. Wareba, nari nabuze abakiriye mbamuyamu. Genda ugatereke hariya. Ndoranza abayiseta se. Ntabwo mbizi, wowe genda niba igusanga urigwanye. Kambagere mwa. Hey. Good day. Yes sir. Ya, hari akantu ngiye gukoresha nyine tu ku mutekinisiye. Yes sir. Thank you, thank you. Gazi kigiye ko zitakigira discipline ra. Inge turaya yaha. Niba ari amafirizone. Ndagarya. Garya rwose. Sita si ubu inzira itari gucamo n'umuntu. Ah, Imana data. Uru. Ru. No, no, no. Ngo mwaga amase. Umwanda. Eh, ngubu rwose nucomeka. Comeka. Ba hano se baranga umuriro ra? Niyaranje. Kaniyaranje. Kanu. Umuriro ndo tujyaya turarangura. Umuriro gufite tarazifora ndangizeho ikitari cyo. Ashaka ururemera. Oh my God! Wow! Yo gukora kuno kurimo kurahagije. Ah, sasa mbategereze tu. Cha ni sawa. Kabisa, reka nyaruke ndebe ari hehera. Ubwo ndamukura hehera? Bisa najya mu santere iriya hirya koko. Mvishe ngo hariya hirya. Oh, bo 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 bo. Eh, dore nguriye, nta nubwo bingoye. Eh, amakiriya wagira ngo kirari. Ah, rara. Habari? Inde. Ah, bimeze bite? Eh. Ah, none Ah, muhiga. Kubafasha ibyo mukeneye byose kwidagadura. Ah, aka kantu rero uri kureba hano, uretse nkwereke aka kantu. Uriya niba ari agaki kahiye simbizi. Kameze bandebere ati bimeze gute? Byarapfuye. Yara. Oya. Buriya ni ahangaha imbere no hafite ikibazo. Ryapfuye? Ryarapfuye. Ushaka ngo ryake? Cyangwa ryake. Oya. Buriya bambwiye ngo hano ngo hari umutekinisiye mushyashya mu karitsiye. Uzi ibikorwa Yesu yakoreye i Karuvariya? Oya, Ko bikomesha urambanga rero, urambanga. Iri tara ndabizi barishiraga kuri za bajaji. Buriya ni moto yanjye, ntabwo ari bajaji, ni 5. Urambanga rero. Iri tara uzi amafaranga ndaguha? Wenda ibiceri 200, ukandebere neza kuko urebe. Ufite ibiceri? Eh? Ufite ibiceri? 200 rwose. Mwana uri kubona wozangiza aho ucanye mwayisha. Yigendere se. Ta ta. Yigendere. Ta, hazaza n'abandi. Nyine mbwira nigendere se. Amafaranga ga nyuma 14,000. Akira, rigure rijyanye nawe uzarikoresha. Zana ngwishure. Akira, nyishyura rwose 14,000. Zana nyine. Ku muhinda ni inoti Zana. y'5,000. Mugabura. Inoti y'ibihumbi Uri bitanu. gukoresha, uri kugurisha, hitamo kimwe. Genda gukoresha, twumvikane twere kunanizana. Zana 11,000. Fata bitatu. Tatu baraguta. Ve mu maso, ve mu maso. Mbwire. Ah, mugabo wamva. Yereka mbiguhereze. Amashanyarazi. Yereka mbiguhereze. Wari gufata Arega ubundi weho. Ah. Zana. Ubwo wowe mukanyiraga ugasanga nagakemuye. Mu kanya. Nyuma y'iminota nka 12. Nta kibazo, ubinkorere. Noneho mu kanya ngiye kubarabara hariya hepfo, ngiye guhita ngaruka. Ndugire ikibazo. Sawa. Ah, Bo. sawa. Bana b'imbwa binora 11 bwa mbere ndagariye ifi. Aha. Nta n'ukuntu ngewe wabimbwira gute ngewe usigire iradiyo ninjya kugaruka uri gucuranga kuri Bluetooth? Nyine njyewe Oya, ntabya nyine ngewe. Nabaye ngikubitamo akazi k'indi nyine. Kandi ubwo nta ni kwa gucokoza kwawe. Hafi nari. Uzi ko iyi radiyo igiye kumara umunsi n'igice gusa? Kuba abantu by'iyi minsi byose byaba ari ibishinwa gusa, nabaye ngikubitamo akazi Nta k'indi. Nge iyanjye wari uzi ko iyanjye ari nyakoreya, nta by'ibishinwa. Turebe, turebe. Nayo uyice se, banza unkorere radiyo. Njye se oya, hanjye twakumvikana, banza unkorere radiyo, ni ukuri pe, ibintu njye si. Yes, Jay. Naje gukoresha agapasi kanjye kari kazi. Ari bubobo. Barizi ko babajanye mu cyaro Darifuru. Ubu nanjye rero nagize icyo nimarira. Urakagira ingana n'amafaranga mba. Aujourd'hui aussi, c'est Yafashwe ute? Ipasi. Ingesi. Ako nawe ibintu by'umwanda nako ibintu by'ahasigaye kubibagamo. By'umwanda. Ariko ntabwo uyikoreshaga cyane. Ndaguhereza angahe, mfite? 11. Cumi na kangahe? Na kimwe. Cumi na kangahe? Na rimwe. Cumi na kangahe? Urambaye. Urambaye. Buriya twenda ntabwo dukundaga imibare irimo ibihago. Urakoze cyane. Wagatunganyije. Yego, si ukuyikuraho umugese. Ufite ibikoresho byabugenewe ubundi? Oh, ni nko kwa Yesu njyewe. Ipesi n'inuza no Nyine hari igihe habagamo kugira abikagira. Ngiye Si hano kukugirira. ubundi wamaze igihe kingana iki mfite? Nk'amezi 12. Abantu bino bose baranzi. Wogadura uko bagati sekretari mwene nde? Sekretari mwene samenye ukoraga mu bintu by'ama elegitoronike. Rwose. Mbo. Mu kanya ugaruke. Bibiruze wabitunze ku gashingiriro. Ariko ubutaha ujye ugabanya amagambo. Afande. Bari. Aya ndayariye. Nawe ibaze iradiyo nta n'igihe imaze. Ni indirimbo imwe nacuranze. Muri kubona ntarwaye. Ariko oya, tujye turashyira Muri ibintu gushwana. uretse Amaradiyo gatoya. ku mutwe utari. Nawe ari wowe mwaserera. Mbese ubundi Nawe ari wowe, ibaze iyi radiyo suzi koko nta n'igihe imaze ahangaha nyiguze. Mbese uko byagenze? Yayishe, dore cyayica cyahondagura. Mbese yayishe mu buhe? Ndabizi siko turi gucuranga bikanga. Bro, iyo nasize radiyo radiyo abandi yanjye bayishe. Nyine radiyo banza yari isanzwe. Yari isanzwe gute? Indirimbo imwe nacuranga, indirimbo imwe radiyo igahita ipfa. Umva rero. Ntawe ugenda uko byumva. Mureke gushwana pakirani ako si mureke mbasobanurire. 1000 wowe ugiye gutanga ni iki? 1000 ntabwo ikura 1000. Ese 1000 ni iki? Unkorere radiyo, unkorere Bro, radiyo. reka nkubwire. Unkorere radiyo. Uriya mutekinisiye nabonye ntari bike, ahubwo wewe wamboneye. ufata iyo Nyine radiyo umanuke hariya. Ikibazo ni Umutekinisiye. 1000. Nakurangiye agaseta hepfo, mugende Zari desa dabanza. genda muravugana. Wowe muravugana, unkorere radiyo. Nose asanzwe aba umutekinisiye. Ngewe twahuye, nagira agaseta aha hepfo, ahubwo mwebwe murahita mumubona nawe. Akira aragira. Genda aho wijyanye. Izo desi uri kuzihereza nde? Wowe genda unzanire radiyo yanjye. Sibakubwiye hanze hari umutekinisiye winyongorera, niyo nshaka radiyo Mugende. yanjye. Murabona umutekinisiye kandi nimwongere gusa. N'iyi radiyo nayo nari mvuye kugura nayo iyi nanjye nshyashya nyine. Gipfuye. Sabwa, reka Ntabwo gusubira. gicuranze kiranga. Mureke kumena amatwi, musohoke cyangwa musubire mu gipangu. Ndaceka ryamye ibyo ryamye. Tujye unkorere radiyo. Ndabafatiye hasi. Ingegera yaje kutwiba umuriro ahangaha igira mu mutwe. Wasanga elegitorogaze dabagize hari ukuntu bafatira hano ndibatubwire. Tubanze tukirebe. Bagwire urayoga yoga imagwire. Icyo kiri kumarika hano ni Ahubwo kiramvuye. Niwe girlfriend. Oya, buretse aya maguru yawe ni ibiterane, ni ibisudirane. Aya ni n'abantu twariye. Uyu nguyu nawe noze mvuse mvuze mubwira icyo bitsinga si igiko cyashize ahantu mwavuganye cyagwaye gutya. Ahubwo ngewe tukamubaza, ngewe sinjya ko aribwo ndi kuza, ahubwo wowe yaguhaye n'umuriro wadushize. Nze nze. Cyegeze hino, cyegeze hino. Oya. Nahoze ndeba ngo Reba akigera aho bamuriye jido yagiye hasi. Aha rero hacaga abapolisi babahungabanya. Aha ngaha uri kuhakora iki? Tubwire, uri hano mwande wowe? Oya oya oya, ni ukuri kw'Imana murangewe. Batabari. Wenda. Oya, Wenda. tubwire. Wenda reka mbabwire. Nakoze ibinyuranye. Wowe uri gukubita umutekinisiye w'abandi. Oya, wowe uzi. Genda mubarangiye munara. Oya, ikirundi. Cyaje kiracomeka umuriro. Mumureke ubwo mubwicane. Nagarutse, nagarutse. Kingaruye nyuze ipasi tega. Oya oya oya. Muri gukubita umuntu hano ku muhanda, njye mbaragiye umutekinisiye munama. Banzambaguje, banduza ibyatsi. Kuri ko n'umuntu wari uri kuvuga ngo mujye kumukoreshereza radiyo sibyo? None hano tugize amahirwe iki kintu. Kuva mu gitondo nariye nagakore. Nta kuntu twagenda dukora ziriya radiyo zawe kandi tumufata turi kugikubita ntitukishyure. Yewe bigabo. Reka ariko tubigenze ako buretse mubwire. Murabyukije. Ni ikibazo cyane ibyo by'ipasi by'umubyeyi. Ariko ndanabikora ntari. Kuri radiyo nta kindi. Murabagiye, murabye ukuntu mutumye mbyuka mama naza ndabareba, mama naza ndabareba. Oya, wowe. Mama Wowe. naza ndabareba. Wowe. Mama Uzi naza yuko ndabareba. wowe uzi yuko amafaranga Mbese utora. mukamukubita murasakurije. Umva, umva. Mumenya Umva, amatwi. buretse gato, reba inyuma, reba inyuma, reba inyuma. Ibi bitsinga. Reba inyuma. Reba ibitsinga. Reba hariya ku bitsinga. Murabwagiye mugabanya. Oya, njye nababaye. Wababajwe n'iki? Ubundi hari ubwo ari wowe Ni njye. hari ubwo ari mwebwe mugura mbese uwugura cyane reka aho wigeze bwamenya amatwi. Reba uko bimeze uri umutegarisi. Bwamenya amatwi. Muraga amazi n'umuriro. Amazi. N'akamanuzo. Reba, reba. Mama naza ndabivuga. Ngoraga imodoka, ngoraga imodoka. Imodoka. Nawe ubwe nta n'ubwo azi n'ibyo Ubwira akora. ibyo ngoraga. Ureka nze. Ako nawe wagira urwaye. Mwamuretse tukamunyuzaho ipasi karabe arazana ubwenge. Oya, oya. Reka tumunyuzeho ipasi. Reba. Mwamenya umutwe. Jya kuryama cyangwa ujya kwa muganga. Ndeba muzehe. Yego. Iyi radiyo rero yapfuye. Ihe yapfuye. Yapfuye. Iyo ngiyo yapfuye. Irapfa. Uri gukoresha umuriro wacu, nta muntu wakwishyuye. Zikore, sibyo? Uzikore zivuge pe. Ntabwo mwamwishuje inkoni. Inkoni ninde ubukubise? Ndabarega, Ninde ndabarega. ubukubise? Zapfuye. Zapfuye, urumva ntabwo iri kuvuga. Ese ubwo ugiye kwandika? Mumbwire kuntu zafashwe. Zafashwe ute? Zafashwe. Ibicurane, igigwayi, inzoka z'umuntu. Asonga. Nyine. Yenda kurangira iseta. Reka mbaze mugere cagingi. Oya, oya da, oya da, ndazikora da. Kupura nkwereke. Ubundi yanacometse. Nyine. Yanacometse waramuno. Kaze nkwereke. Nyine ngewe. Oya, uri tekinisiye cyangwa? Ndi muganga. Nawe rero. Farumasi, ni farumasi. Itugenda barakicira hano ikica. Genda genda. Ibi bitsinga. Ndetse nabyo urabijyanye. Ndabijyana. Mugize kumukubita, mugize kumujyana. Usanga hano bashinga iseta. Turi kwanura tekinisiye, turi kwanura. Uri kwanura siri ibyanyu. Byagenze bite? Turi kwanura buriya amasaha yanjye. Rata bakubise umuntu, bafashe ipasi. Nibyo, umva, bafashe ipasi rata bamutwitse ku kibuno hehe hose, ahubwo yabaye inyanya. Dore n'ibintu bye barabijyana. Yarenze. Umukatari wona asigiye ibintu. Ibintu bye bari kubijyana nawe niba utazi. Dore bari kubijyana. Garuka hano. Bro, usigaye wiba. Ubundi wafashe irangamuntu we. Iki wafashe irangamuntu? Wiga mu wa kangahe? Ngo yiga yigize ikirara, none bakubise. Nanjye. Dore. Ndayijyana. Iyi ngiyi Ngo bari ndayijyana. byose bari kubijyana. Sini cyane. Nawe ndagutwika. Iki ngiki ndagitwika. Ya pasi iramwitse. Ndibuze kurangiza uyu munsi. Fashe se. Yes, afande. Ya. Sawa sawa sawa, ndibuze tu. Mwe muri aho ngaho ndaje, sibyo? Waburetse mwa? Waburetse. Comeka. Kubita, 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 kubita. Umva, Kubita. umva nkubwire. Kubita. Wicara. Kubita. Ndacyakurije bituma najyamo. Kubita, kubita. Wakwica. Abice, abice, mwabyukije ganza kuri. No, ni nk'ibi ngibi. Ni icarasi. Njye ndi umuturage mwana, ndi umuturage. Umuturage wanyu. Cyari kinakwibye afande. Njye nari gukoresha mwana, nanjye gukoresha nawe igisambo. Dore. Njye ntabwo ndi igisambo. Cyari kinakwibye. Garuka hano, garuka hano. Icara. Ndakurije umva mama. Njye reka musobanurire. Afande, afande, reka musobanurire, reka musobanurire afande. Ngenda afande, reka musobanurire. Nawe Sibyo? usigaye warabaye umugwanyi. Njye reka musobanurire nyine. Uri kurwanya inzego. Ngo ni kingi. Ubundi wigize iki? Nawe turaziranye, njye nawe turaziranye. N'uyu. Bro, njye turaziranye. Amajida ajya turya. Wagarukiye mu wa kangahe we? Afande, uyu ntabwo tuziranye kabisa. Jewe uyu nguyu twarimukanye nuko nasibe. Umusirikare. Mwize amashuri. Mwize amashuri angahe? Iri viri yani problème, wayizeho. Wamwumvise? Wayizeho. Uri umusavire. Uri umusavire, akumvishe. Abanyamagambo. Afande, nawe warize. Niko Mugabanye amagambo. bisobanura koko. Abanyamagambo. Ngo umusavire. Mwana ntari mwana ntari. Noneho afande ntago yize. Nyine ntari binyine. Kumvikana. Bana b'imbwa bangubite sha, bangubite. Iyi radiyo karumuna kako baragasigaranye. Karumuna kako baragasigaranye, twari dufatanye. Kanzubireyo. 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 Afande, ni izina ry'Imana. Kandi ukubwira kiriya umva nicyo cyayi ntose uri kujya kiriya kiriya wari uri kubona. Mwagaragaje ikinyabupfura. Umva mubwira mubwira uzi se? No kumfataho ni ikibazo. Oya, bakwanduje hano wamuhanagura mwa Rwose. Ariko urakora ku mbunda du. Mugabanye imbere mbere. Nawe nk'umukobwa koko dufite. Afande, afande naba. Cara hasi. Naba ni bande? Ninde witwa Naba? Bamwe mu naje. Cyari ugiziga. Ngitangira gukozamo ipenzi. Cara hano hasi. Bangindaguye, barankubita, barantwika. Ntabwo si uyu muntu. Uyu turamuzi. Bo, uzi ugiye kubakorera? Wose urakizi ngo njye ntacyo nrushye no Uzi ikintu gusutama. ugiye kubakorera? Eh? Uzi ikintu ugiye kubakorera? Ni igiki? Njye ntacyo nzi, warakizi. Uzi ikintu ngiye kubakorera? Oya. Nakupiga nani za kululanga? Ngaradukura. Agaskida.